Atundi muri Rwanda exploration team nta iriya team nta mugore ubamo. Ibyo nicyo kintu navugaga. Umugore ajya mwate kare kidagomba kuri uyu mwana. Kidi yajyanaga na buri mukobwa wese. Ino skandari, ino skandari irarenze nushobora kubyumva. Yajyanaga na buri mukobwa wese na Jory bari bari kumwe hari ya Josie yabere New York. Bari bari kumwe. We na Jory ari babiri. Ni Jory kuko nibiceri amabahasha yari yafashe no yamuhenda yaze arabizi ko twese tubizi aka tubyoye wenda azabivuga cyiza cyane murakoze cyane sasa rero nge nagendera kuri iri jambo ryari riri muri ya audio rivuga ngo kurwanira ishaka irakidi yabwiye muheto ndaza kuryitwaza dukoresheje urugero rwa Naomi tuze kuryitwaza dukoresheje na muheto munyumve neza mbere na mbere ndemeza yuko umukobwa utorerwa Miss Rwanda abazwe ati gute naye ndabyemera miliyoni kwijana njye nago mbyaka hagomba kuba harimo kuguha projet yose ukuniteye uburyo uzatorwa bakurwanira isaka ariko ugomba nawe kugira ikindi kintu basezeranya gishobora kutaba mbere yuko utorwa ariko kigatorwa ugatorwa uziko neza uzagikora ya yeah. Icya kabiri nyuma yo gutsinda wowe nk'umu contestant ushobora gusinyuka cyemera cyangwa se ukacyanga ariho ntekereza ko Naomi aribwo yikuye muri iriya ki muri kuri gukorana na one expression backup uko ndo adaptance ya kandi yari arabibemere bakamutora icya gatatu ushobora wenda ari ni narwo rugero wenda dutekereza yuko kuko nge siniyumvishe yuko Naomi na ubu amine muheto hari ahantu utekereje neza ushyize muri logique nkuko mbitekereza nge ndiye kuri urwo rugero nimbahaye arashobora kuba nawe baramubwiye ati dore project imeze gutya wowe tuzakutambutsa tuzakurwanira ishyaka ya uzatorwa na udusezeranye ko uzadukorera ikintu n'iki iyo ni ubundi wowe usobanuye Miss Rwanda muri uvuza amagambo abiri gusa iyo niyo Miss Rwanda ya uratorwa udukorera ikintu n'iki kuko icyo kintu ashobora kubakorera wenda ni inyungu za kid ni inyungu za company yose noneho nama akavuga ati fine nta kibazo wenda ashobora kuba yarazanywe na Jory ndavuga urugero cyangwa se undi muntu cyangwa se kid wenyewe ni Jory kuko nibiceri amabahasha yari yafashe no yamuhenda yaze arabizi ko twese tubizi aka tubyoye wenda azabivuga cyiza cyane ndamuzi aba muri Belgique yarabizi neza cyane ntago twabisubira inyuma ibyo byo birazwe ni ibintu biri documenté twikomereze okay noneho muheta akavuga ati okay fine wenda nawe arakeneye iryo kamba cyangwa se akavuga ati why not se ubundi ntabyemeza ko nzabasigikira cyangwa iyo contract nzayisinya nangiza nyuma nkabigarika noneho akaza gufata press kid nk'ikimenyetso cy'uko niyanga akagiraho akababona ko byamutera ingaruka azifashisha iki ya audio kuko urumva ahantu press kid amubwira ati nakurwana isaka mu byukuri nyine sinzi mugenzi wanjye wabivuze yabikomeje muheto nta kintu yigeze asubiza ari yaravuze ngo asa nkaho nawe abizi ya yamurwa nakurwa mu magambo make process yose ahantu tugeze uyu munsi urazi ko ari nge wabikoze noneho nge bicyo mbona iruhande ntabwo ibi byose byakozwe ku nyungu za preskid oya kubera yuko nge cyo ntekereza anyway ni kimwe nkuko president yabivuze maybe bari abakobwa baracuruzwa bari abakobwa bashobora kuba bacuruzwa muri ama company yo mu gihugu cyangwa se hanze ya icyo ni kimwe cyangwa se bakajyana mu barabu nka kuri atwaze bavuze bavuga ati nta mu minsi umara kabiri utagiye muri bihugu bya atagiye Dubai ndatekereza yuko
kugira ngo ahaguruke hari amafaranga aba yinjijwe kuri konti ya Wenda Kid cyangwa se undi muntu bishinze. Yeah. Noneho aba bakobwa bamaze kubona yuko we ibyo bintu atazabikora cyangwa se abiganiyeho n'undi muntu akamubwira ati ibyo bintu ni ubusazi, mweto yanga gusinya contract cyangwa se anga kubyemera, abona ko kugira ngo mu rwego rwo kwirinda ko Kid yamugaruka ari hazafatira iraudio ikaba nka proof. Ariko we yararangije kubona ikamba, wenda iryo ruswa niyo nubwo baba bayibashinja kuba yarayitanze, nge simbona ko wenda yayitanze mbere ashobora ko bari bamuteze kuyimutanga nyuma, kuko ndatekereza kuko urabona ko no kujya Kid kujya kwinjira ajya kumutete ibyo byose ntago byabaye mbere, bibaye nyuma yuko amaze kubona ikamba. Ikigaragara bo bari baramunomye ko ari uzarifata ariko nawe akagira ikintu abasezeranye. Ubundi nanjye ukuntu iyo vesiyo nyumva niko nanjye nayemera, kuko yaramwibwiriye ngo nakurwana ishyaka ako kantu. So mu magambo make wagakwiye kuba grateful usubije ubwenge nyuma ukareba ibintu nagukoreye. So nk'umuyobozi wa Rwanda Inspiration Back Up utegura Miss Rwanda, ibintu nagukoreye niho ako kantu. Yeah. So kuri ibyo bintu nagukoreye rero ngenda nirakaza mubwire iko mbabaye kuko ugeze n'ahantu nyima happiness ni nko gushyira mu mutima wa muheta yuko agomba gufeelinga guilty yuko nyine hari ibintu atarimo kurekura kandi yararwaniwe ishyaka. Mu yandi magambo reka turebe kuri ari amagambo wenda muzeye ubabwire keve nkunganiye niba umuntu yarabwiye undi ngo njyewe ngo wanyimye happiness kandi ababaye Ababaye reka tubisubiremo ukuntu yavuze ati tiwanyimye happiness gutyo ndamarira menshi mu maso afite n'ikiniga uramuje amahirwe ikiniga n'agahinda uramuje amahirwe no kurwara depression hari hano yageze ararira man ntabwo mwabyumvishe ararira nyine avuga arimo kumana natwe hari ukuntu uteretse cyane man ukamutereta umugabo ukamutereta man ukaba nayanze kumva wanarira kumva wanapfukama happiness yarabuze wanyimye happiness iryo jambo turihereho umuntu yo yimye undi happiness abantu babiri baganira ibintu mbere bakumvikana bakagirana ndibimeze nka verbal agreement yabaye ko ntago nkeka ko babisinyije kuko hari type eshatu za contract hari iziyo basinya hari n'indi biri mu magambo iyo bita verbal agreement abize amategeko murashona urumva no kuvuga rero y'umuntu avuze ngo yuwanyimye happiness ababaye kandi afite agahinda namwe muzi mwese nta n'umwe utarakundana hano ndahamya neza ko umuntu akubwiye ngo wamwimye happiness wababara my friend urumva rero niba yaramubwiye kuriya yarababaye mani bivuye no ku mutima ariko hari na possibility yuko yaba yarafashwe ibintu byarageze wandabaga nta yindi shuba bafite bakavuga ati rero nta yindi shuba ufite usibye kumufata amajwi. Aha none se kuki bwo mudashobora gutekereza yuko niba koko kuko urumva yuko mu magambo dukomeje kumva audio neza wa mugane sinzi n'undi mugabo nabonye nawe uri kubivuga urumva neza ko nubwo ibyo yamwimye happiness Kid aracyamuvriho niyo mpamvu yanze ku giving up sinzi niba mwarakumvise ariko nubwo ata giving up ariko Kid ni umurezi man Kid ni umurezi reka tujye dufata umwanya yewe reka kukudi bimeze bi aho hantu mwarimo muravuga uramutipe yakoze amakosa ijana kurinde te tubyemeranyeho n'imbwa mugane wantuza warumaze kuvuga ko si mututse gutyo mu bundi buryo ariko ibintu bigaragara ntabwo ari ubwambere ahuye nuri ya mwana kuko avuga ngo yamwimye ntabwo avuze ngo ubyanyimye bigaragara ko yabimwimye kera yo happiness yimwimye keretse ubwo yarakimwimye nagara ubwambere bari bahuye kuko ni kimenyimenyi yaramuhaye ride nagara umuntu yasanze ku muhanda uri gusaba ari
afite ati njira tugende. Umva yaramubwiye Happiness kuva irushanwa ritangiye kugera rirangiye birakomeza barayimwinde kugera aho ko yigeze kuvuga ngo abantu kujya na uhazi na muntu zahuri kujya nanjye ubwanje si imaze bivuze ko nigira tugire ya ariko kandi nanone kabihamya yavuze ngo muheta itangira ira audio nimara byumvise neza ngese muri bikubwira ngo wabyakiriye gute ngo ahita avuga ati ngo byarambabaje ngo it hurts it hurts of course yeah so nuvuga ngo mbere uwa mwana uriya mutipe ramugerageje kuva kera umwana akajya mukatira akamubwira ngo stay in your lane yeah so nuvuga muri ra right rero mutipe yarirekuye agahinda kose agashyira hanze uriya mutipe baramukatiye kuko nese umuntu wamubwira ngo uramukunda akakubwira ngo I'm glad man ngewe icyo ngamutipe kene kintu niba namure ibinginana bivamo akagaruka mu mihanda tuzamugayira ikintu kimwe yavuze amagambo menshi uromba menshi cyane atarakwiriye arangije barira mu izina ry'abasore ngozabura abavandimwe banje sha umuntu umugabo ngo ngozabura abavandimwe atanga amabavandimwe abashyira yakubitambo nka cyakintu cyabaye oya mureke mbabwire no buzima busanzwe tujye tuba abantu okay twese dukora mistake man nta muniga no muri perfect ariko naba baby murabaza ukuntu bakora no mukobwa mana ashobora kukwima ibintu byose abishaka reka twe tujye muri status ziri iki bwo bishoboka bifatik abajama tu nako yo umva nge icyo ndi kuganishaho ndimo ndibanda kuri point yuko nyuma yaho wenda ibyo byose byabaye kid akegera muheta kanga kuko nubundi abigaragazamo abimugahinda afite yuko nubundi yamwimye happiness before ariko icyo ngarukaho nukuba kid ataremeye kumurekura hari izindi nyungu yaramukeneho zirenze ko yari kumuha happiness of course nyine reka nzibumvise ngo nizi niba wemera neza ko ira Miss Rwanda igira abaterankunga ya amafaranga binjira muri company niho bahembwa niho binjiriza amafaranga yo barayagabana byo yabizwe ya nitegeko cyane ira Miss Rwanda ntago wenda twizera neza ahandi hani kurama amafaranga ariko harahari niba dutekereza yuko niba Kagame yavuze ati president yavuze ati kuba abantu bacuruzwa no gucuruzwa kuko we yibanze ku jambo gucuruzwa kw'abakobwa natwe iki kintu tukibandeho muri abakobwa niba bamara kabiri bakahita bajya za Dubai ku mucanga kumaze amafaranga bahabwa yeah you see ariko si icyo mbarange ni inyungu z'ura mu type president w'iyo company we niba tuvuge niba habwa zira miliyoni company iba yinjize izindi zikubye nka gatatu umba ngubwire ngiye ngubwira amafaranga ziko ko hose avaye hose ndahazi so nuba ngura mu type afite connection naba abantu wumvishe nyina ajya gucuruzaho urumva so yafataga commission from the back door bimukobwa akaba amafaranga uramukobwa niba tubwiye yarasinye miliyoni tubwe ni miliyoni 20 ku mwaka urumva cyangwa se miliyoni 15 ku mwaka zahembwa na company runaka azajya hembwa buri kwezi zinyiye muri installment buri kwezi amafaranga mwe igice kimwe cyajyaga kuri mu type birazwi kuva kera ari nacyo kintu cyo yapfuye n'umukobwa bitaga Doriane ubu ngo wabagicibwa mu mukino cyitwa muri spectre yitwa Miss Rwanda yabaye igicibwa nta n'umuntu kimuvuga urumva nicyo kintu yapfuye byo byarasakuje abantu bose barabizi kuko kuba Doriane bamukuye muri genge bamuvanye muri genge ya Miss Rwanda n'ushaka kubona none gushaka kubona nagushobora kumubona no n'abatako kuri bataginga na bidi ntibayimwifuriza na bidi ntibasha kwimwifuriza kuko nyine uramutipe ariko mesha ntimubiza jo bundi ntimuzi ejo bundi abamisi bose bari bagiye kwa Kwisimbi TV no kwa Yago mu minsi yashize bagiye gukora igikorwa cyo gufasha abantu niba ari kubishyurira mituweli hari umutipe wavuye muri Amerika murabizi ntabwo Doriane bigize abona mentioning izina rye akomeye n'umwitikane yababereye ingundu amuvuga ibi
no no rero uramutipe ra amafaranga amwe nyine ni muri aho muri izo diri nyina kine kuko biravugwa ko biravugwa ko acuruza bari abakobwa twe twagenda noneho nibyo umusaza yivugiye abivuze twe twarabikekaga tubwira ati kanaka yapasaga abakobwa aka ni pass yatangaga mu gambo make mu gihugu no hanze yacu no hanze ariko se ariko rero nanabipostinze zano nge mfite aga statement na postinze hano dukora space y'ubushize ku mukobwa yaraganiciye yambuza kuvuga amazina ye ariko naye nayo pinzeho hano statement ivuga ko babohereza muri za West of Africa Dubai ariko igito igishoro kidatashakaga kubura kuri uriya mesa muheto eh akandi kandi kurebesha bakiresha akandi kanyuma bonaga hari ari buzamwinjiriza amafaranga tari kurekura akemera karekirarirye akanga kurekura ku giving up kuri muheto akandi kantu kanyuma amafaranga muzi ko nyampinga igiye kiragira akajya muri Miss World romba nyampinga wisi hari ahantu mbere yuko baguruka bari ikintu kitwa impamba ihagije urumva kandi wa mutipe abantu benshi babivuze kera n'ababyeyi b'abakobwa bamwe muri Miss Rwanda bibyara kibazo bavuga ati ni gute abakobwa bacu abana bacu bajyana none mutipe w'umusore urumva buri gihe twamenya baba bari mu biki kuki nta wundi muntu w'umukobwa n'uyu mutipe asho kujyana kabe delegasi y'abantu babiri cyangwa batatu kuki buri gihe agenda none mutipe akajyana na nyaminga urumva icyo kintu nacyo kigatera abantu umutima akantu noneho nibaza nk'ababyeyi bagiye bohereza abana b'abakobwa bakabyana n'uwa mutipe twumva n'ibi bintu byagiye hanze barimo baratekereza iki mu byabaye muri ya minsi 2 weeks bamaraga bari muri hotel imwe n'uwa mukoboye kid urumva n'umwana w'imyaka 10 n'ingahe ese kid ajya muri bira biboro bya Miss World man yee kid mine n'uherekeza niwe cyangwa n'amanga Atundi muri Rwanda inspiration team nta iriya team nta mugore ubamo. Ni nje nicyo kintu navugaga. Umugore ajya mu ateka ari kidagomba kurya umwana. Kidi yajyanaga na buri mukobwa wese. Ino skandari irarenze nushaka kubyumva. Yajyanaga na buri mukobwa wese na Jory bari kumwe hari ya Jersey yabere New York. Bari kumwe. We na Jory ari babiri. Harahiye koko. Harahiye kuva kera. Ngiye ndibaza ikintu mu byema gutekereza abantu ye baba. Tabura muhungu yajaga neza ndakurahiye. Uriya mutipe ubundi muri Rossi ubundi twayatwerwa twa tumoje dukina mwana. Arabana babayeho. Mujama rera ni namukuru. Ariko uriya mujama ikosa ngiye kubabwira ikosa rimwe yakoze kaka. Uriya mujama ni umugentleman urumva umujene washinze ibintu byiza. Ashinga igikorwa cyiza ashiramo abana abahakazi ariko ikintu cyonyine cyamunanije ni ukugira patience kwihangana mana akumva yuko ashobora gufata mana niba kimenye yarafashe uriya mwana w'umukobwa akamushyira mu rugo bakabana umwana w'umukobwa umusimi ni ikikwereka yuko wamutereta akagukunda mukabana niyo yaba yarabaye mu mesi sibyo ya tabya IQ tagende ngo kuri IQ ngo nuko ngo avuye muri Miss Rwanda ngafite ngo status irenze hano hanze n'ikirekere kumwana w'umukobwa wa mukunda mukabana uramu tipe yagomba ko yarashaka umugore ntabwo yagomba no kwakira umusore koko yabanaga mu nzimwe na Elisa kuva 2010 na 10 yakanga niba 10 nakanga yashize imyaka myinshi y'abana yigumira kuri Elisa akabiri wengine pass asuman kumwabwiye y'umugore kandi afite abana abenshi agomba kurya mana hari umuminsi wato wagiye muri Miss Rwanda kuri generation yanjye nkirangiza high school ubwo ni ku yabandoriane uwo mu Miss yarabyaye yashatse umugabo arabyara ndumva nanye ndamuzi kidi yagiye kumutura kidi yagiye kumusura ari kumwe na Elisa nanjye ndabizi barabanaga abana byo barabanaga nose nyumvishe barabanaga ni nk'umugore n'umugabo none nyoma haza Liliane na mushira muri team haza nzana we sinzi wabanje ni Liliane cyangwa Elisa gusa bose baje bajya muri team uramujene yakoze amakosa
makosa yagomba ko yaravuye muri ibiborega birimo amafaranga na investment ifatika n'igitekerezo kiri clear ewana wumve ko na government yari yaramurete na ministry yari mwizeye n'abanyarwanda bari bamufitiye icyizere n'abagomba ugera abakobwa bazakomeza basese yari kuzageza nese turi kuganira hano murumva nyine skidi yari kuzakomeza kugera ryari none se nabana batazo nabo umwaka utaha yari kuzagira nundi kuri cyo nubwo ngo mu magambo make twebwe iyo kira kintu kida boom some reasons kitajanze ngo hagira umuntu umwitambika cyangwa se agira ikintu kimwe kimukora mu nkokora ariko ikindi kibazo ngiye gutari kuvugaho ibyo byose ngiye ndemaranya namwe none se ababimufashagamo abo bakobwa boko nacyo ibintu byose muri kubigereka ku muhungu yarafataga akavuga ati nge bivuze ngo there was the crew hari abahererekanyaga bakobwa hari wabikaga amakuru abizi uri kubyumva hari umwemeraga hari imbwa y'ubuga noneho yahoraga kivuga ngo izashyira ibintu hanze buri giga tweeting bivugwa hari n'umukobwa wavugaga ati nge wenda bagakorera retse somewhere akamubwira ati njewe ndashaka uzame misi njewe ndabyemeye njewe wenda dekati njewe tuzajya dukora ibintu kastumgira muri batatu ba mbere bakabyemerana nagahato rero kuba ikintu cyarazamutse sibivuze ko bose babikoreshejwe ku gahato igihe cyo guceceka kirarangiye ariko hari abakobwa baryumye uko bazi ko ibyo bakoze babikoraga babizi kandi barabyumvikanye ariyo mpamvu navuga niba ajya bavuga kidi nago turabacamanza hano niba manutse ko icyaha kikamuhama byaba bibabaje kuba kidi yafungwa cyangwa agahanwa wenyine n'abakobwa byibuze bane bamanukanye urambwira ko kidi ari gufata icyemezo akagira umukobwa nyampinga w'u Rwanda mutesi cyora tafite muri hari batabipanze n'inyungu batazigabana bivuga na uri gusa kuko ari nabandi kuko team ya Miss Rwanda ni nabandi niyo mbarabonye interview yakoze kuri nuko Detroit yaravuze mana yaravuze ngo mana ngo baramaje undi kundi kubona Miss Rwanda bari kugeza ku ruhande bimeze bite aravuga ngo utuzawana tu ngo ntawo zankira ukaye niyo bagira aho bankira ngo nzaza ngo Miss East Africa ndakeka mwarabyumvise mwese reka tugaruke ku kandi kantu nako mukibazeho akantu kagira kati ese ko urwego Miss Rwanda yarigezeho ubu tuvugana mwabonye amafaranga anageze investment umukobwa nyine kugira ngo atorwe kuri message kuri social medias mwarabibonye ko ari ibintu bisigaye bikaze biragaragara ku mwana umukene iyi Miss Rwanda ntago yari kuzayigira njewe ariko n'ubundi ntago byakunda ya nago byakunda ibyo byo none se umwa niba bakubwira ngo ijwi wenda ni ijana hari abana batorwaga amajwi 15,000 amajwi 3,000 umwana w'umukene ntago byavamo ngiye kukarengane kagiye gakorerwa abana bagakwiye kuba babona amahirwe bakavamo ngo kwa kongo badafite amafaranga cyangwa se budget abo ngabo barahari bari hariya bararira baravuga ati ibintu badukoreye ibazo umwana bakoreye ibyo biriya bintu biba ariko wenda ugasanga baramusambanyije ariko ugasanga ntagakomeje urumva uwo mwana agahinda afite ahari wenda batura bavuga babonye nayo mafaranga n'imodoka none ibazo wenda ibyo misirwa njye gutangira urumva twabivuze icyo giye naho sine space urumva abanyamakuru baje baratubwiye ngo irani ni private sector ngo ntabyo kuvuga ngo amafaranga bayongeje ngiki ngo nta muntu yoboriza bandukati nari bivuze mama mbabarira uretukomeza mwese muzi ikintu bano batipe bajyaga najyaga mpostinga nkaba ati Miss Rwanda n'ibindi byose bose bagahurira icyarimwe ngo nibukajya mwitambika mu bintu biri private ngo umuntu ngo ibintu biri private ngo bikorwa ngo bikorwa ngo nuko ngo buri mwese abishaka mani icyo giye baraje bavuga niyo mpamvu bacecetse nabo bafite mu ruhande cyangwa se nabo bari abakobwa basambanyije man abajama nababwiye tugira ngo na kuze space tawagira ati man ibi boro byo kunyiza amafaranga ni ibitsubundi umujama waje maratubwira ngo ngamarushanwa ngo yubwiza ngagira uko agenda ngo bagira uko bakoresha ubundi kuki bakoye ibintu byo kutura online niba tarashaka amafaranga ahubwo y'ikirenga man narabwiye ngo urumva ibyo gutora online ni business y'umuntu kuko n'umuntu agiraho yungukira yeah
ibyo nta kibazo kirimo ariko bakagira n'amashuro ngo aya namashuro y'abana babakira pana abana bose babonetse urumva kuri mwiza byo nyine ntago bihagije abo ku mwana w'umukecyo gihagije kuko niba umupete agiye ari bakamutora amajwi yenda ibihumbi ijana sibyo uwo mwana wo kwangufura gutora amajwi icumi cyangwa abiri ari wowe witoye na magana atanu wagiye kwikorera inkarakara man ubwo nyine ni ikibazo tu urumva abana bo kwangufura bose ntabwo bagomba kuba bamesi kuko nabo kwangufura wabamesi gute wowe nta ndwara ushaka udata yishyiramo sha ubwo kwangufura si ubuje gukora iki No, wabafunze umunwa gutanga ibitekerezo uko ubona ibintu biremewe nakagira umuntu uza ibintu biri hanze iyo ibintu byatugezeho bigeze muri public abaturage bemeye gutera comment so hari umuntu uraho nkaho yaba umwari yaba umutegarugori yaba ushaka kugira ikintu atangaza azamura ukuboko ahabwa ijambo hari n'akandi kabazo n'ibindi by'amaproje njyewe sinzi mwamugura niba hari umumisi n'umwe muzi waba warashize proje ijana ku ijana proje bavuga ndakubwiza ukuri bagwaye na miliyoni ijana izo proje sinzi ko wazikora bavuga proje just kuyavuga mu magambo ariko ntiwambwira ngo proje wenda hari nka proje umuntu kuvuga ati arwanya igwingira proje bakora ni ukwifotoza bagashyira ku yakoze ariko ito nato bati making a clear njewe numva ko umuntu wenda ashobora kuvuga ati urugero nkanje navuga ati njewe mfite proje yo kurwanya igwinjira mu mudugudu nuyemo ya fata umudugudu aho birumvikana mu bihumbi magana inani baguhereza ushobora gufata niba for example umudugudu ari ngo mirongo itatu navuga ati kwa dekati kwa no brainer bahehe na hehe abana bakabona ngo abantu bakabona akazi mwari muzi ko ari proje ya leta yarananiye na leta cyatitagira ariko ibihugu byose ku isi bihora birwana ikintu kimwe kuvana abaturage mu bushomeri urumva ari cyo navugaga ahangaha nta nubwo ari wenda reka tuvuge US buriya biriya bihugu bifite ubushobozi bufite amarizavi y'amabiliyoni ariko no muri US ubushomeri ntabwo burashira murabizi iyo ni gahunda ya leta yo kugabanya ubushomeri mu rubyiruko babadubwiye kwihangira imirimo hano hanze ariko nari guhaye urugero umukobwa wakagombye kubaza njyewe mwanjye urugero katuvuge bino bintu biciye mu mucyo umukobwa wakagombye kuvuga iyo proje ku kintu kijyanye nkanjye kuri brain niba amanota ari kwijana namuhereza 20 uri kubyumva bivuze ko rero yageze aho nganje ndo mujaje uwo yageze kinare ngira ati se ikintu wa kabiri uri kubyumva nje ndi kugwereza urugero ikintu yaba yarananiwe ati se wagibasha gute si tuvuze wowe kutakibasha wewe ushobora kuzana inzira ariyo mpamvu nayo se nzana urugero mwavuga ati umuntu wazana umushinga bamuhe umurenge umwe ajye kugeragezayo apana umurenge umudugudu bamwe mu mudugudu umwe ajya inabikora iyo abana umwaka bikora mu bihumbi magana inani dufite ingo mu mudugudu wacu abana 12 uyu mwana nzameka ingashura mu gihe cy'umwaka umwe ajya niba yaryaga rimwe ku munsi arye kabiri ya njyewe ari nayo mpamvu mu mishinga yose njyewe nabonye si ukubera muheto mu mishinga yose nabonye ya Miss Rwanda muheto ni ufite umushinga washobora gukorwa ati gute yavuze igiceri cy'ijana
nabwo ntago bizakorwa ijana ku ijana, ariko byibuza zakangurira abana gukora uwo mushinga. Urumva igice cy'ijana, ariko kumva umuntu nigeze kumva umuntu ufite umushinga wa application gazakora website niba ariyo ariyo kugabanya ubukene ibintu bibi ni food bando bivuze ko n'amitsi numwe washize umushinga we mu gikorwa, ahubwo byibuze uyu uyu miss nawe wavuze ikibazo cya mental health kazaba ana twaraga mureka tukumbe na version za bakobwa ah ndekadere kuri Adri anje azamuye uvuga bwa mbere avuga